Ukuntu babigize noneho. Mwabayisenge ejo hacitse babiri bateye 6. Yego. Urabajyambwa. Ireba, Bamaze tumaze fata kubateza ibisheke mwabayisenge byawe. bariruka bajya mwanirere basanga twagira nimwe. Muba namwe mwigoye akazi kanyu mukagira. None se hari icyo nyikora? Sha muranyishyura, sha Bayisenge natanyishyura. Ubu uyu munsi ni 50, noneho 50 biraboneka nibibura cyangwa bibe n'100. Ubu Igisheke urugendo ukuntu rugiye bakigize. kubaho. Niko mwa ubwo kuva iwanyu ukaza ugahemuka kuri ibyo bisheke, ubwo urumva bimeze Undi bite? arirukase, bari bafite umuhoro. Yego. Uwo wari uri Undi kumwe nawe arirukase. Ariko uza babiri babiri. Uwo wari uri kumwe nawe muraturanye. Vuga usobanure, nudasobanura niwe uri buzirye. Oya, mwahuriye hehe? Si mwavananye yose? Ari kumuhishira. Ntabwo Nakuvuna umuzi. akaguru. Ntabwo umuzi. Nakuvuna akaguru. Umusaza Uramuzi mujyane ariko? muzana Uramuzi? mu bigari. Ntabwo umuzi? Uramuzi mugenga? Ni mwene nde? Mwene Ndejeje? Wewe uri Ndejeje mwene wo. nde? Ndesheje wahagana. Wewe uri mwene nde? Ndejeje uri ubanza. Uzabarande wawe cyangwa nawe? Niko sha. Niho atuye. Umva. Ni Ndejeje ubaza. Hano ku gasozi. Noneho nawe wegere hano ku gasozi. Ngo ni Ruzabaranduye. Uyumva. Wowe witwa Bizabarande? Ngo ni uwa Bizabarande. Izina ryawe ni irihe? Niyo mugabo. Ntabwo nzaborohera sha, nta kandi kazi ngira, nzakirinda paka. Nawe nicyo gifu cyawe nyine. Harya wowe ubaza ngo amacumu wabayashyize. Ngo bayakuzanire hano. Noneho ko mbona atari naryo ufite. Ubugira ngo bayakuzanire hano se. Nararibonye, nararibonye. Iyo ntarigira se ntabwo kiba kicitse. Gaba ko gari ari uko mu nikeretse ibeshya nuko ndi kujomba. Yego. Nuko ikindi kiba kiranyumvise cyane hepfo mu kiri gukarara, kirirukanka kirenga hakurya ku masaka, ndumva ngo niho nsize kituritse. Dore. Cyo kurangiye kuzamuka navuga nti havuga we nti nicyo gifata ukizamure kugira ngo Yego. ubwo batasubiramo. Arambwira ari kwakorera ngabo. Oya, abana bo. Abana bakuza amabara hari hari abakaka. Yego, ni ukuri. Reba ariko ukuntu bamvunnye urutoki. Yego. Bamukubitiyemo mwene Sangano. Aho ngaho ni wa wundi w'ejo bundi wa Bakamutera umugeri mu kiziba kine. Ashaka gukata. Aciye igisheke nabwo kandi babica hamwe. Ashaka gukata twagira n'akayuzi. Yari agiye kunkata, none uyu nguyu we mugenzi we amanika umuhoro. Yego. Amanika umuhoro ngo arashaka kuntema. Akavuga ati bagiye kuntera icumu. Ndavuga nti wibeshye. Yego. Nibeshye ndi kujombye, nuko agahita avuga ngo mbabarira, ngo mbabarira, mubabarira wowe, nicyo gituma nirwa nicaye do kandi batema gahoro gahoro. Yego. Kandi Basa babanje kuza. Basa nk'abagenda bahira. Babaje mba ndababonye. Yego. Bagera hakurya kuba wa musaza mwene nyina wabo na Damascene. Yego. Noneho bikanga abantu batatu bari kuzamuka, basubira inyuma. Yego. Baza bihisha muri icyo gisheke kuri soya za Sangana, barahihisha. Noneho Yego. nanjye nari ndekerereje, mpita nsubira inyuma, ndeka abo bagabo bacaho ngo batamvugisha babakumva, mpita ngira nte, mpita nongera mbasanga aho barimo guca, ngenda nomboka. Yego. Iki ngiki kigisosotsemo nicyo cyavuze ngo ushanga tugende, akigiye kuvamo kiba kirambonye uje cyabirambitse hasi. Yego. Mpita mubwira nti wibeshye wirukanka, gisubiye inyuma ntibeshye ndigucumi. Ni ukuri. Nuko gihita gitoragura bya bisheke, ntacyo nyitwaye. Ntacyo ngutwaye, nanze buriya nari mfite intego yo kugutera mu itako. Ariko noneho arabikora ibaze kugira ngo ariko uve mu rugo. Aricyo kimuzanye. Uve hakurya iriya. Uze umanuka agasozi, uze wambuke, uze ujye mu bikaro. Ubwa mwami rero uzi ukuntu bahakoze, maze kuvanayo ba bandi babi bari baciye 6. Yego. Nabwo mbateshe birukanse bambutse icyambu, bantunga umuhoro ngo tuzabirya. Abejo bo baje baricara baraganira. Ngo tuzabirya, muzabirya, ariko namwe nzabarya, hari uwo nzaritera kandi naraye mbivuze. Ni ukuri. None se ubundi wakora iki koko ko mborohera? Ahubwo hariho ngo bita Purese we, ngo ni Yego. igihaze, ngo ntawe ujya umuvugisha. Mhm. Ntawe ushaka umunsi bazamunyereka, ntabwo nzavugana nawe. Purese iyo Azaza muhuye bite ndi mujombo. Umva se, Purese iyo muhuye ntabwo uvuga ngo uhagarare. Agira ati agahagarara. Yego. Yahagarara ni n'urusore, yagahagarara, yahagarara, ubwo niba ufite inkoni urahita ukubita, kuko ni ukuvuga iyo udakubise ahita agukubita. Reka da. Oya, njyewe nzamutera icumu, ntabwo nzajyaho ntarifite. Yego. Nzarimutera nimara kumumenya kandi Cyangwa nzarimutera. n'ubundi ni muri ya mabandi bakunda kuvuga agenda akaba ku cyambu. Yego. Ubike cya mbere ku kirago. Yego. Hariya ku cyambu. Yagiye muri Ubike. kugera cyane. Yego. Bakarimanzira bagiye mu gika cya kabiri. Ubu Bayisenge rero, dore ibintu nangira Bayisenge, ibyo arimo birenze izi nyungu z'ibisheke bye n'izi, ndaza kukireka kandi kuko aransuzugura agakabya. Ariko ari he? Arahagarara. Kandi ejo bundi twarabimubwiye. Aransuzugura agakabya, ni nayo mpamvu njye ntazamworohera. Noneho Mufuka nanone. Ntuzawe rero musabye imbabazi, urumva? Ariko urukubita. Mutware se ari he? Iso ari he? Bamwita Uzaba. Wari uzaba hakurya hano. Ntiwavuze se? Niwe yavuze kare. Ni bizarre. N'ibizaba hakurya hano. Uramuzi? Okay. Uzaba ndamuzi. Reka mbereke ko muri aho. Suriya umusaza. We, Wari uzaba. nimumufashe, nimumujyanye hatagira wongera. Ntabwo nongera. Wari uzaba hakurya hano. Wari uzaba mbe? Hariya Gitwe. Hano. Cyangwa hano hasi. Uranunze wa Mukaruhengeri. None se Mukaruhengeri uramuzi? uwo mwari muri kumwe ninde? Andejeje. Uko wandejeje? Ubu nahora ahura nayo. Oya. Ruzaba amafaranga arayafite. Ariko bitabyaye. Ntiyongere kuba imyaka. Ubwo sha Ruzaba amafaranga arayafite. Ntiyongere kuba imyaka. Imyaka gute se urumva badafite amafaranga? Nyine Yahamagara Chayimana ahubwo wowe ntabwo twabifashe. Nawe aze. Kana niba atari we. Oya, kireka nanjye Ruzaba wundi avuga niba atari we. Nanjye rwose nibyo ndi Uwo musaza se afite amafaranga? Se Ruzaba uri ufite izamu hakurya y'icyambu. Hakurya y'igikapu cya n'uwo munsi. None mama wawe ni none za Mukaruhengeri. Ntabwo nzaborohera uko muzigira kose. Kandi nanjye Kandi n'ejo bundi ubwo nibo mwafatiye mu gisheke cyo mwanoza. Ntabwo ari aba. Birukase bari abandi abasore. bari Bikomere cyane. Birukase. Gacyabiri. Kandi sinjya ndyama. Gacyabiri se. Ndyamye. Umuyaga. Ndyamye. Reka da. Mumenye kuko. Gacyabiri se simuramuzi. Muramu wanjye. Uyu mukecuru. Ni umwuzukuru we. Umwuzukuru wa Ganyana Gacyabiri. None se ni uw'umukobwa. Ni mwene nyina wundi, ni mwene nyina wa nyina ndi mwabo. Ndi mwabo we. Wundi wapfuye. Wa kwanza se kwa Ruzaba. Yari afite n'umuhoro. Umuhoro mugenzi we yawirukanye, none kitangiye kumva kirango ntawe ubizi. Suriya se uriya mukobwa ukunda kunyura ufite abana babiri. Ruzaba utuye hano mu nzu ufite umugore Utuye hano, utuye hano mu Rubungo. ufite n'undi mugore Gitwe hariya. Ni muramu. Sibyo sha. Ni muramu. Ariko vugisha ukuri. Vugisha ukuri. Sibomana uramuzi? Ni iki cyane? Mupfana iki? Ni wari uzaba hakurya. Uri mwene Ruzaba? Bakwita nde? Nagomba. Barabikaraye ariko. Ariko hakurya nayo ukareba. Bava hakurya y'icyambu. Bo bakaza bakogoga mwandi wa Mungu mu gitondo. Kaba nawe ntazigwageramo. Sasha wavuye mu ishuri? Warize? Magatatu primaire. Noneho maze ntiwajya muri siniya kajya mu bikaji. Ruzaba. Urabona kurihira Ruzaba. Noneho tukajya mu bikaji. Ntabwo nzaborohera. Byashoboka se? Ntabwo nzaborohera, nta kazi mfite. Bwira tugende mwana. Ubu yakabaye ari mu ishuri. Ari mu ishuri. Gusa abatari mu wa kabiri. Yakabaye ari kwiga ari mu ishuri. Wazibaza. Nende guhamagara cyane. Ni ishyamba nayo. Wamfotoyemo. Oya, ntabwo nagufotoye. Reka ntabwo nzi kuburana. Urujya n'urubanza. Reka ntabwo nzi kuburana. Biroroshye cyane. Hano mu Rubavu. Ushimiye. Bamukubita n'icyo ku kuboko. Ubwo ananiwe yaduhamagaye yatuze njye ndi mwe epfo mwabanirere, nuko bariruka. Abi. Noneho baza bansanga aho Ufite ngaho. indi nimero ya Cyambu Baraza niyo uri hamwe gucishamo ntabwo ari baraza. Mbonye ntari bubafate kuko bari kure yanjye, nta n'ibuye nitwaje mfite, nuko hasigaye mishamo ibinonko. Mbonye batava mu byo ni Kugira ngo biruke gusa. Nuko mvuze induru bambuka icyambu, nari gukora iki? Nuko mpita mbibatesha, ariko nyuma yaho bahise basubiramo. Ibisheke byacu babimaze. Urabona ko bikina bito biracyazamuka. Barabimaze ariko. Ni ibintu. None se Babimaze. Nyine bava hakurya mugende mu bakange. Yabonye ibinini birimo. Wabajyana yose, niba bahamagare baze ku gisheke. Urabajyana hakurya se wawe. Bakurya. Komera ryaho se. Ujye munsi ibintu koko. Baravuze ngo ubundi ntabwo niho bashyigikira abajura, bakanze natwe tubahamagare baze. Bari mu mudugudu. Ako kantu. Kugira ngo Reba, turebe. Uzaba ari muri uru rugo. Ari hano. Mudugudu wa Ari hano. Mudugudu wa Cyamukara. Karyango cyo kubura mu kigo.